Nkwifurije ikaze n'amahoro y'Imana nshuti mwene data muri uyu mwanya tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Komeje kubana na Pastor Jacques. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Imigani igice cya 19 umurongo wa 20 n'uwa 21. Emera inama kandi wumve icyo wigishijwe, kugira ngo mu maherezo yawe uzabuze ubwenge. Mu mutima w'umuntu habamo imigambi myinshi, ariko inama y'Uwiteka niyo ihoraho. Amen. Amagambo dusomye, nifuje ko tuganira ku bituma igihe cy'Imana mu buzima bwawe aricyo kikubera cyiza. Mbere yuko tuganira ku rutonde rw'impamvu zituma igihe cy'Imana aricyo gihora gitunganye nubwo wowe atari kubyifuza, turabanza dufate akanya turebe ubushobozi bwacu ugereranije n'ubwayo. Impamvu ya mbere ituma igihe cy'Imana kiba cyiza ni uko ari Imana nyine, bityo hakaboneka impamvu nyinshi zituma Imana imenya neza ibyatubera byiza n'impamvu igihe cyacu gishobora kuba kibi. Dufite ibihe, inshingano, ibitekerezo byose bigufi ugereranije n'iby'Imana, ndetse kubera iyo mpamvu no kwihangana kwacu gusa naho ari ntako. Imana nta na kimwe muri ibyo irwana nabyo. Ntigira iherezo, nta gihe kiyishirana, nta nubwo ireba hafi nkatwe, kuko nta kiba kiyihutisha. Muri make, gahunda yayo na kalendari yayo ntabwo bigendera ku byacu. Inama zayo mu buzima bwacu zishobora kutugeraho zitinze ugereranije n'ibyo twifuzaga cyangwa n'uko twabyumvaga, nyamara igihe cyayo kiba gitunganye kitabuzeho na gato. Gukora kwayo gushobora kutaza mu buryo twibwiraga, ariko inzira inyuzemo niyo nzira, nubwo tubibona dutinze cyangwa se tukabibona nyuma, ariko usanga ya nzira inyuzemo ariyo yari inzira y'ukuri. Inama zayo zishobora kutaza zerekeza mu cyerekezo twifuzaga, ariko aho izerekeza niho heza, kuko ariyo yaremye ibyerekezo byose, kandi yo ibi biri hejuru ntabwo ireba mu cyerekezo kimwe, irebera hose icyarimwe. Haleluya! Imana yacu ntiteye nk'umuntu, ntabwo tugomba kuyitekereza nk'umuntu. Iyo ibitekerezo byacu byatekereje Imana nk'umuntu, nibyo bituma tutamenya yuko igihe cyayo ari cyo cyiza mu buzima bwacu, bikatubera n'imbogamizi yo guhora twinuba, twivovotera igihe cyayo, aho gukurikira no kugiha agaciro. Ariko ntitwibwire ko kubera igihe cy'Imana kidahuye n'icyacu, icyacu ntacyo kivuze. Ntibinavuze ko impamvu yo kubahiriza igihe cyacu na gahunda yacu atari ngombwa. Icyo bishatse kuvuga ni uko Imana izi byose, kandi ko ikintu cyangwa se ibintu byose bisohora mu gihe cyayo gitunganye, atari mu gihe cyacu. Ibi ni ibyo kutubwira ko igihe cy'Imana ari cyiza kuruta icyacu, kandi ko igihe cy'Imana kiri hejuru y'icyacu, kandi ko icyo dukwiriye kugirira icyizere ndetse no kunyurwa nacyo ari igihe cy'Imana, atari igihe cyacu. Twe ntidukwiye kuba imbata z'igihe cyacu, kuko igihe cyacu kiri hasi cyane, haba mu mitekerereze, haba mu myibwirire, haba no mu bushobozi ugereranije n'igihe cy'Imana. Tugomba gukomeza gukora cyane
no guharanira gukura mu kwizera kugira ngo twe dukore uruhare rwacu, hanyuma Imana nayo tuyirekere uruhare rwayo. Igihe cy'Imana ni igisubizo cy'amasengesho yacu, ni igisubizo cyo kugendera mu nama z'ijambo ryayo no kurisoma tukarimenya. Umukristo agomba kugisha inama Imana mu masengesho, cyane cyane mu gihe agiye kugira icyemezo gikomeye afata, kuko bituma inama ze atari zo ziza imbere mu gufata bya byemezo. Gusenga ni ngombwa ku mukristo kuko bimukuza mu kwizera, kandi uko tugenda dukura mu kwizera niko turushaho kumenya icyerekezo cy'Imana. Ibisubizo by'Imana kandi tubikura mu ijambo ryayo. Ntabwo tugomba gusenga ngo twicare gusa ngo dutegereze igihe cy'Imana, ahubwo tugomba gukomeza gusenga no kugira umujyanama w'umumaro uyobowe n'ijambo ry'Imana. Nk'uko twasomye mu ijambo ry'Imana hariya mu Migani, hariho inama nziza uhabwa hakaza no kuzemera, hariho n'inyigisho uhabwa ndetse n'uruhare rwawe mu kuzakira no kuzikurikiza, hakabaho n'inama y'Imana iza hejuru y'izo zindi zose. Ibyo byose iyo ubyumvise nibyo bituma ngo ku iherezo uba umunyabwenge. Ijambo ryatubwiye ngo emera inama kandi wumve icyo wigishijwe, kugira ngo mu maherezo yawe uzabuze ubwenge. Ndetse ryanatubwiye ngo mu mutima w'umuntu habamo imigambi myinshi, ngo ariko inama y'Uwiteka ikaba ariyo ihoraho. Niyo mpamvu ari ngombwa kumva n'inama zitandukanye, zaba iziri mu ijambo ry'Imana, zaba izo uhawe n'umujyanama uyobowe naryo, hanyuma ariko ukamenya ko inama y'Uwiteka iri hejuru y'izindi nama zose. Nshuti mwene data, nubwo wamenya byinshi, inama yawe wenyine ntihagije. Ukeneye inama z'Imana zinyura mu nzira zitandukanye kugira ngo ubashe kugendera mu gihe cyayo kandi cyiza mu mibereho yawe. Imana iguhe umugisha, ikurebe neza, ikugirire neza, ikuyobore kandi gukomeze, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.